Ikibeho basigaye hazwi ku butaka butagatifu ni mu karere ka Nyaruguru ho mu majyepfo y'u Rwanda. Ubu hari gahunda ihateganyirijwe aho none hagiye kwubakwa Bazilika. Ni kiliziya nini irizina Bazilika ngo ryemezwa ni Roma mu Butaliyani kwa Papa. Ibyinshi kuri iki kibazo kijyanye n'uburyo Ikibeho hagiye guhindurirwa amateka, uburyo ubutaka butagatifu bugiye kujyana n'igihe ndetse no kubiyoboka Imana rigiye kurushaho gushinga imizi, ni mu kiganiro kirambuye nagiranye na Musenyeri wa Diyoseze ya Gikongoro Celestine Hakizimana, maze atubwira byinshi bitandukanye ndetse n'abantu iyi kiliziya izahinduka Bazilika izajya yakira. Nagira ngo banze nkosore, ntabwo kiliziya yubaka Bazilika. Kiliziya yubaka inyubako nini ya kiliziya, babona ubunini bwayo n'ubwiza bwayo, bagasaba ubuyobozi bwa kiliziya ya Vatikani ari wo bita kiliziya Bazilika. Ubu nitwaka kiliziya rero, tuzaka kiliziya ishobora kwihinduka Bazilika, tutatangira twubaka kiliziya nini ifite uburanga imbere n'inyuma, usanga dusaba ubuyobozi bwa kiliziya kuzaza kureba uko imeze bakabona kwita Bazilika. Kubaka kiliziya nini igitekerezo cyera kuva kera, nagisanze muri Diyoseze kandi ibyo byasabwe n'umubyeyi Bikira Mariya mu bubonekerwa yagiye yaba. Hanyuma rero twebwe icyo twakoze, twashatse umuntu wazobereye mu by'ubwubatsi atangiye kudushushanyiriza, ni Umunyamerika. Adushushanyiriza tuwe igishushanyo cya mbere, tuvuga yuko tugomba kongeramo ibindi biranga umuco nyarwanda. Ubu ngubu nanone acyakomeza kongeramo ibyo twamwohereje bihuye n'umuco nyarwanda, bihuye n'imyemerere y'abanyarwanda, bihuye n'inyubako y'abanyarwanda, ku buryo twizereye yuko nko mu kwa gatandatu inyubako izabirangiye. Ubundi muranabikuze muti ntabwo ari Bazilika ahubwo murabisaba, icyo gihe nirangiza nibwo hasaho none inzira zo gutangira gusaba ko imbere yaba Bazilika. Ubu ngubu nawe abantu bamwe kudushagura dufasha hajya mu kwishyura dufasha ku bintu bibiri, shaguza dufasha mu nyigo gushushanya, asigaye dufasha gukusanya amafaranga. Baza kusanya amafaranga ni fondasiyo yitiriwe iyo Bazilika, aho nabo twavuga ko iryo zina twihuta ryemera ntitwahindura izina ryabo, twasabye yuko mu minsi iri imbere ubwo amategeko y'Abanyamerika yemeye iyo fondasiyo yitiriwe Bazilika y'Ikibeho ko bazasaba ubutegetsi bwa Amerika bugahindura iryo zina kugira ngo butazaduteranya na kiliziya nkuru. Ubu rero kiliziya tuzayubaka ari kiliziya nini, ndetse ntabwo tuzayibabwira uko irangiye, ntidutangira umushinga rwose nunoga, tumaze kubona inyigo nyayo bashushanyije tuzahereza ubuyobozi bwa kiliziya y'i Roma bayibone, batugira nabo inama mu myubakire kugira ngo tuzadutinza mu kwita izina. Iyo utangira umuntu umushinga ugitangira ntabwo iyo urangiye akugora. Impamvu dushaka kubigira ngo n'ubuyobozi bwa kiliziya tuzabushyire muri icyo gikorwa bigitangira. Ubu rero nikimara kuzura kuza twatangiranye nabo, turakoranye nabo, mvuta azagura kugira ngo yite Bazilika. Nari muvuze ndi kubijyanye no gutanga ingurane ku mitungo y'abaturage muri kariya gace. Ese mwaba mwamenya cyangwa ntibiragirwaho nk'akayabo k'amafaranga ishobora kuzatwara yuzuye n'umubare w'abakirisitu ishobora kuzajya yakira? Ibyo rwose baratugereranyije. Umwubatsi nako muri mu gushushanya yatubwiye yuko kiliziya arimo gushushanya izajyamo abantu 10,000 bicaye, ariko ni uburyo bwo kubara kw'Abanyamerika nk'Abanyarwanda. Uko Abanyarwanda bicara begeranye ushobora kugeza mu 13, 12, 12, 13 bicaye, ariko hanze tuzajya hanze hanini cyane kuzaho zizajya nk'abantu 100,000 bicaye ariko bari hanze. Umuka yabo k'amafaranga rero azagendaho nabwo yavubaraga mu buryo kw'Abanyamerika, ariko yavuze yuko nitubiha ubutse abanyarwanda ko aribo bazi ibiciro biri mu Rwanda, bazi n'ibyo bubakisha kuri Rwanda. Yavuga ko mu Banyamerika ari miliyoni 50 y'amadolari, ni ukuvuga miliyari 50 z'abanyarwanda. Ubwo rero dutegereje ko nanza kugira inyigisho iyo nyigo tuzayiha abanyarwanda babubatse bakatubarira aho tukareba, kuko zubakirwa mu Rwanda ibyo abanyarwanda bazaba batubwe nibyo tuzaha agaciro kurusha ibyo umunyamerika uzaba ashushanyije mbere yuko amenya ibiciro nyabyo
byo mu Rwanda n'icyo bimesengera badukurikira bashora kwibaza bati siri hafi ya chapel ya Kibeho habire yamabonekerwa cyangwa izabiri kuri ya bakurikira amabonekerwa y'Kibeho bazi ko bikira Maria saba kubaka za kiliziya kubonekerwa gagera ndagatera ntambwe ateye ntambwe hafi ya hariya kubatse kiliziya ihari n'isakiriza byiri mwe goba kuba inshuro ebyiri y'intoya rero ni hafi ya hariya tuzashakira iyo bazilika na tuzayakuriya iriya yuzuye uyu mushumba wa diocese ya Gikongoro akomeza asaba abakristo kuzagira ubwitange kugira ngo iyi bazilika ya Kibeho izarangire vuba buri wese abigize mu ruhare ko ikigamijwe ari ukugira ngo aho bikira Maria yabonekewe hakomeze kuba aho umugisha koko ariko no kugira ngo yubakwe agomba ikibanza impamvu muri iminsi nabyumvise ko twa akarere kaduhaye ahantu twitaho ingoro ariko ko ahantu harimo abaturage batuyemo hazabaho ingoro tumaze kubagurira rero twakoze inyigo hari abantu bashinzwe kwiga iby'ubutaka no kwiga uko tugomba kuriha abantu hatuye inyigo yabo yageze kuri miliyari ebyiri na miliyoni magana atanu n'ibihumbi birengaho twatangiye kwanditse amabaruwa utanga n'amakonti abakristu umuntu wese ukunda kiliziya ukunda bikira Maria zashyiraho intwerano ye kugira ngo tubone ubwo butaka Ikibeho mu karere ka Nyaruguru Celestin Ayurusha amaboko BTN TV.